ejo bundi nagiye mu bitaro bya Nyanza mu ntara y'Amajyepfo umuntu umwe sinari umunsi hari ijambo nigishije hano ku Isezerano TV rivuga ngo amagufa ya Elisa yazuye uwari wapfuye bamujugunye mu cyobo ararikurikirana amaze kurikurikirana iryo jambo ryamubereye impamba n'urwego bizamugeza mu ijuru yavuze ngo muhamagare wa wundi wavuze ko amagufa ya Elisa azuwapfuye ubwo rero nagiye mu mwuka wo kumubwira ubutumwa bwiza bw'ubwami no kumusengera no kwakira agakiza mfite ishimwe mu mutima wanjye ntarashima muri iyi minsi ntabwo ari myinshi cyane yewe Imana yampaye umuntu umwe aza mu buzima bwanjye reba imodoka iri hanze oya wowe ahubwo kamera ugende nayo kamera ariko ni imodoka nziza ntabwo ari mbi ni nziza pe ineza ye narayibonye ababisha bangose bose abari mu butumwa bw'akazi bose mwese nabashuje mu izina rya Yesu amavuta yamanutse ngiye kubasengera umenye ko uyu munsi ari wo munsi wanyu mufite mu buzima bwawe usigaranye amasaha make yo kubaho wakora iki nongeye kugushimira udukurikiye ku Isezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kubana natwe kandi turagushimira kuba warahisemo Isezerano TV niba uri mushyashya ari ubwa mbere uyibonye cyangwa se utaributse gukora subscribe reka nkwibutse kugira ngo usige uyikoze ubutaha ibiganiro ujye ubibona nawe mu ba mbere kuri kamera nk'uko mubibona turi kumwe na Pasteur Niyonzima Claude amakuru ni meza ubwitonzi ko ari bwinshi cyane nari ntabwo nari so kuvuga ko ntari nari ukwitonda gusa bisanzwe iyo umuntu agisuhuza iyo umuntu agisuhuza iteraniro ntabwo asuhuza asakuza ntasuhuza avuga cyane ahubwo abasuhuza mu cyubahiro niro imute Yesu ashimwe amahoro y'Imana bane namwe ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu hanyuma rero wakinjira mu ijambo mu mavuta y'ijambo bivuga ngo ni nk'uko imodoka uzari imodoka y'automatique urabona automatique na manuela biratandukanye manuela ifite vitesse ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu ariko automatique yo ukubitamo zikagenda zipanga wagira hazamuka ikamenya uburyo iri hazamuke byose wagira hatambika ushaka kwiruka ushaka kugenda buke byose kabikora rero no mwisi y'umwuka nuko bigenda ntitumenye uko byagenze Pastor uhuye n'umuntu ushaka gukizwa avuga ati ndambi ibyaha ni irihe jambo wamufashisha muye n'umuntu ushaka gukizwa akavuga ati ndambi ibyo narindimo birandambiye ni irihe jambo wamufashisha ryo muri bibiri cyangwa se niyo ritaba ryo muri bibiri ijambo wamubwira rya mukomeza ni irihe ijambo rya mukomeza rero none namubwira ngo Yesu ko yarareje n'uyu munsi wantu ni ko ari namubwira ko Yesu yazuye Lazaro yapfuye yazuye umukobwa wa Yayiro azura umuhungu w'umupfakazi mu mudugudu wa Nayini ndamubwira ngo rero ushobora kwihebeshwa n'abantu ushobora kwangwa n'abantu ariko Yesu we ntaraka kwanga ku uyu munsi wa niba ugendesha ibirengeje uzagendesha imodoka uyu munsi niba nurarutariye ariko ku manywa ejo uzarya niba wambaye ubusa ejo ubundi uzambara uyu munsi wa none niba uhinga ntiweze muri season imwe ariko indi season ntibivuze kutazeza niba izuba rivuye ntibivuze yuko imvura itazagwa rero mbwira abantu ngo nta mvura idahita niyo kubganuwa yarahise ntambwira ngo ihangane kandi ukomere ushikame uve mu byaha mureke ibyaha ube muri Kristo Yesu kuko ngo abanyabyaha ntibazajyayo hanyuma Imana yabwiye Ezekiyeli iramubwira ngo nyamara nimubwira nti uburira umunyabyaha genda uburira umunyabyaha ave mu byaha bye ukanga kumuburira ngo ave mu byaha bye amaraso y'uzayabazwa icyakora nugenda ukamuburira ukamumenyesha iby'ibyaha bye ukamubwira iby'agakiza ukamubwira ibyo kumenya Imana ntabimenye ntakurikira agakiza uzakarabira imbere ye amaraso y'uzayabazwa umenye ko uyu munsi ari wo munsi wanyu mufite mu buzima bwawe usigaranye amasaha make yo kubaho wakora iki ni ukwezi ukitunganya mbese hari igihe ejo bundi nagiye mu bitaro bya Nyanza mu ntara y'Amajyepfo umuntu umwe sinari umunsi kandi yarapfuye rero utakina aravuga ngo ndashaka ko mumpamagarira Pst Claude nabonye kuri YouTube hari ijambo nigishije hano ku Isezerano TV rivuga ngo amagufa ya Elisa yazuye uwari wapfuye bamujugunye mu cyobo
iryo jambo ro yararirebye ari kuri YouTube yarebye uvuga ngo yararwaye ari ku bitaro inyanza arari kurikirana amaze kuri kurikirana iryo jambo ryamubereye impamba n'urwego bizamugeza mu ijuru yavuze ngo muhamagare wa wundi wavuze kamagufa ya Elisa azurwapfuye ubwo ro nagiye mu mwuka wo kumubwira ubutumwa bwiza bw'ubwami no kumusengera no kwakira gakiza kwa muganga mu bitaro bya Nyanza hanyuma yaho rero icyakurikiyeho yaratashye kuko ntabwo wabuze abapfa gupfa nuwavuga ngo umuntu ntagipfuye ngo segera ubuntu wanjye ntapfe ibyo ntabwo bikunda kuko gupfa ni ngombwa na Yesu yarapfuye abapfuye ni benshi Aburahamu yarapfuye Nowa yarapfuye Enoki yagiye mu ijuru Eliya yagiye mu ijuru Elisa yarapfuye ni benshi bapfuye abo bose rero babikiwe ubugingo buhoraho rero hahirwa bapfapfira mu mwami biri yavuga ngo hahirwa bapfapfira mu mwami ibyashuwe 14 umurongo wa 13 hahirwa bapfapfira mu mwami ngo baruhuke imiruho n'imihati kuko imirimo yabo ibakurikiye wende uretse kwiyeza ni iki wabwira abo mwarimu abakwegere cyangwa se umuryango wawe ni iki wasiga ubabwira icyo nababwira nuko babwira ngo agakiza karatwegere kuruta igihe twizereye yakoze numwa 17 umurongo wa 30 aravuga ngo nuko iminsi yo kujijwa imana yarayirengagije itegeka ko abantu bari hose bihana iminsi yo kujijwa iminsi yo gukora ibyaha y'ubusinzi y'ubusambanyi ubugome ubugambanyi iminsi y'urwango iminsi yo kujijwa iminsi yo kudakorera imana yo kudakiranukira imana imana yarayirengagije itegeka ko abantu bari hose bihana ibyakoze numwa 17 umurongo wa 30 hanyuma ngo agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye rero mbwira abantu ngo agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye iminsi yo kujijwa imana yarayirengagije itegeka ko abantu bari hose bihana ariko ivuze ibyo byose siryo jambo ubundi nzanye kuri kamera mfite igitumye nza kuri kamera hari ijambo nzanye ry'umunsi reka noneho duhite twinjira muri iryo jambo ese iryo jambo ni iryo kubwira abantu iki gituma uvuga uti hari ikindi cyanzanye kitari icyo ngicyo ubundi rero giye natangije ministeri yitwa boho kukira usare kubavuta TV niho nayitangirije ntabwo ikigisho kiratambuka ariko navuye kugitanga ubu ni umutanga uragishyiraho bohoka ukire nuvuga ngo iyo umuntu aboshye amaboko ntashobora gukoma amashyi umuntu yaboshye umutima ntashobora gutekereza ibyiza iyo umuntu aboshye amaguru ntiyasimbuka ngo bikunde umuntu yaboshye mu nda ahambiriye mu nda ntiyakwihagisha iyo umuntu aboshye mu maso ntabwo yabasha kureba rero mu yandi magambo bishatse kuvuga iki ijambo bohoka ukire iyo umuntu akiboshye ntashobora kubohoka ariko iyo umuntu yabohotse akora icyo ashaka cyose Lazaro akiri mu mva Yesu Bibiliya ivuga ngo Yesu ararira araramariba hejuru Yesu ararira Yesu amaze kurira aravuga ngo nimukureho igitare Maria na Marita baravuga ngo mwigisha yaranuka yanutse rero nshatse kubwira abantu ngo ibyanutse nibyo bizanye Yesu ibihumura Yesu ntabwo araza ahubwo ibyanutse ibyo nibyo bizanye Yesu wawe numaze igihe ashatse atabyara Yesu ni waje kugira ngo atahereze urubyaro wawe numaze igihe hari mu madeni bagiye guteza cyamunara uwo niwe Yesu ni uzanye Yesu wawe numaze igihe ashaka akazi abidinga apiganirwa akazi atakabona uwo ni uzanye Yesu wawe undi bagiye kwirukana muri kontara y'akazi uwo ni uzanye Yesu wawe undi umaze igihe kirekire cyane ari mu bukode yabuze ubwishyura inzu yabuze umwe n'umwe afite n'ikibanza yabuze ubucyubaka uwo ni uzanye Yesu wawe undi umaze igihe kirekire cyane arwaye sida arwaye kanseri arwaye diyabeti hari n'umudamu urwaye ibibyimba mu nda uwo nguwo ni uzanye Yesu rero nagira ngo mbwire abantu ngo bohoka ukire numara kubohoka urakora icyo ari cyo cyose wifuza kugera uyu munsi abantu uje kubabohora amapingu aje kuva ku bantu amapingu ariko urayazi amapingu agiye kuva ku bantu uwizera wese akabatizwa uhazakizwa utizera azacirwa hiteka uri bwizera ijambo turagenda utaryiza ibintu byose bituruka mu kwizera kwizera niko kwatumye Aburahamu yemera gutanga Isaka kandi ariwe mwana wenyine yari afite w'isezerano rero ndashaka kubwira umuntu wese ngo niyizera arabona ubwiza bw'Imana unzanye ijambo rifite umutwe uvuga ngo ubundi ibibazo byawe byagufashe ryari wabyumvise neza ibibazo byawe byagufashe ryari niko ijambo umutwe ijambo ngo yandiko bimeze ibibazo biraza gukemuka ibibazo bigomba gukemuka kuwizera ariko ikibazo ni ukumenya ngo byagufashe ryari byagufashe ryari aho turagendera mu gitabo cya Mariko ibice byaho 9 umurongo waho wa 14
mari ku 9:14 aho ngaho niho tugiye kwinjirira mu ijambo rivuga ngo wafashwe ryari buri kintu cyose rero umuntu wese afite ikintu cyamufashe buri muntu wese afite ikintu cyamufashe wafashwe ryari mariko 9 mariko 9 murongo waho wa 14 niho tugiye gusoma mutwa magambo uravuga ngo akiza umuhungu urwaye igicuri ayo namagambo aboneka muri Mateo 17:14 kugeza 21 Luka 9:37 kugera 43 turasoma rero ubutumwa bwiza bwa Mariko ibice byaho ni 9:14 tugiye kwa 16 haravuze ngo bageze aho abigishwa be bari babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane barirukanka baramusanganira baramuramutsa 16 arababaza ati mwabigishaga impaka z'ibiki umwe muri bo aramusubiza ati mwigisha nkuzaniye umwana wanjye utewe na daimoni utavuga aho amusanze hose iyo amufashe amutura hasi akamubirisha ifuro akamuhekenyesha amenyo akamugagaza mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane ntibabishobora murongo wa 19 arabasubiza ati yemwe bantu b'iki gihe batizera nzageza he kubana namwe nzabihanganira kugeza ryari nimumunzanire murongo wa 20 baramumunzanira daimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane aragwa arigaragura abira ifuro Yesu abaza se ati yafashwe ryari aramusubiza ati yafashwe akiri umwana mana turagushimye mu izina rya Yesu tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye kurinda kwe gukomeye buri muntu wese afite icyamufashe imuntu wese ahagaze akarondora icyamufashe cyamufatiye mu buzima ubwo ari bwo bwose abayeho imibereho abaye imyari yose byaba byinshi ariko turakwingize kugira ngo muri aka kanya uko watigishije daimoni agatigita akava mu mwana ubari kutigisa buri kibazo cyacyo cyose cyafashe buri muntu wese ukurikiranye Isezerano TV mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen evo duwabyumvise Yesu aramubaza ngo ubundi umwana wawe yafashwe ryari reka dusuhuze rero abantu bakurikiranye Isezerano TV bakurikiranye n'umusamariya mwiza TV bakore subscribe bakanda kazogira bakore like hanyuma mwese ku isi yose sitwarondora igihugu icyo cyo cyose ariko icyo nzi cyo ni kimwe nzi yuko icyagufasha icyo cyo cyose aho wabuherereye hose kirakurekura mu izina rya Yesu muri iyi si evodi duhura n'ibintu byinshi muri 2020 mu kwezi kwa gatatu itariki 14 ndabyibuka twafashwe n'icyorezo cyitwa corona corona ituzana guma mu rugo inzego zibanze zitangira kurwana nicyatuma inzego z'ubuyobozi bw'igihugu kugera ku nzego zibanze barwana nicyatuma habaho gushakashaka icyatuma abaturage b'igihugu babasha kuba mu mahoro isi yose yabuza amahoro kubwo icyorezo cyitwa coronavirus rwabo Rwanda rwabo Burundi yaba Kenya yaba Uganda yaba Tanzania yaba Congo yaba East Africa yose na Afrika yose isi yose muri rusange na UN na UN yewe n'ikigo cy'igihugu n'ikigo cy'isi yose gishinzwe kurwanya indwara cyaragerageje biranga ariko icyo nshaka kuvuga ni kimwe rero icyo cyorezo cyadufashe ryari cyadufashe 2020 mu kwezi kwa gatatu tariki 14 hanyuma rero hari n'umuntu ushobora kuza akavuga ati ariko pastor mfite imyaka 20 mba mu mujyi wa Kigali ntabwo ngira kabanza amafaranga ndayakora buri munsi nkayabona ariko singira kabanza harundi ushobora kuza akavuga ngo pastor ndi umukobwa afite imyaka 30-35 ngiye kugeza 40 ndarambagizwa hagashakwa abandi umusore nawe akaba yavuga ati nanjye ndarambagiza hagashaka abandi ubukwe bupfa buri munsi nkora deception buri gihe buri mezi atatu nkora deception cyangwa buri mwaka nkora deception ariko bishatse kuvuga iki hari cyamufashe watabasha kumenya harundi muntu ushobora kuvuga ati ariko pastor nagiye mu ishuri ndiga nigara n'abandi bandushije amarota meza
ntibandushije iterambere ariko uyu munsi wa none diploma yanjye ni nk'iz'abandi bafite twiganye bamwe niba ministri abandi naba meya abandi naba depute abandi niba gitifu mirenge abandi naba na branch babanaje mu mabanke bayoboye amabanke ariko je uyu munsi wa none nta kintu ngerageza gukora ngo kigende neza uwo nguwo yarafashwe yarahambiriwe hara makamba amuriho icyo nshatse kuvuga ni iki rero hari undi muntu nawe ushobora kuza akavuga ati ariko pastor maze igihe kirekire cyane ndaryama nkaruta bapfuye iyo ndose bapfuye ibintu byanjye byose birapfa nabyo bwabyo birapfa ndota njya gushingura njya guhamba ndota bapfuye mvugana n'abapfuye njya guhamba ngira gute ibiki byose uwo ni umwuka w'urupfu ubututumba nuvuga ngo abapfuye imyuka y'abapfuye ibigikurikirana uwo muntu icyo nicyo nshatse kuvuga rero iryo jambo riri muri bohoka ukire kuko iyo umuntu aboshywe mu mutwe nuvuga mu yandi magambo ijambo riravuga ngo wicara nandi iyo ugenana n'umunyabyaha ubunyabyaha wicara n'umunyabyaha ukamunyabyaha uganira nandi usangira nandi uhagarana nandi iyo uhuye n'abakobanyi ubana nabo wabana n'abasambanyi ukabana nabo wabana mbese buri muntu buri kintu icyo ari cyo cyose ariko ijambo rikavuga ngo uwo muntu rero iyo yicaye akarota bapfuye hari imyuka mibi imusanga iyo myuka iba yamusuye imyuka y'abasekuru y'abatante batantine basogokuru bajyajya baba bamusuye ndashaka kubwira uwo muntu rero ubaye muri ubwo buzima ngo ijambo rirabaje ngo mbese wafashwe ryari hanyuma hari undi muntu nanone unkurikiye hari umudamu washatse kandi ngo ninjiye mu buhanuzi hari umudamu washatse amaze gushaka aba mu buzima butabyara afite amafaranga umugabo afite amafaranga batuye mu nzu yabo bafite amamodoka bagendamo bandanezerewe babaye mu buzima bwitwa kunezerwa ariko umunezero ntawe uhari umudamu iteka igituma ashaka ni ukugira ngo agere mu rugo nawe ashyire umugongo nk'abandi iyo umudamu atarashyira umugongo nk'abandi uwo nguwo hari ikiba cyamuhambiriye hano uvuga ngo hari ibyamufashe hari ibiba byaramuboshye ivarisi andi hiringi muri aka kanya ijambo ryabaje ngo mbese Yesu abaza umugabo aramubaza ngo umwana wawe ubundi yafashwe ryari uyu mugabo ntabwo yaratunze kwizera yanyuze kubigishwa ba Yesu ngo hari iteraniro abwira abigishwa ba Yesu bati niba mubibasha munkiriza umwana abigishwa baramubaza ngo uravuze ngo niba tubibasha uradusuzuguye wa musivirewe hanyuma umugabo nawe aravuga ati ibyo byose reka sanga bosi wabo umwigisha mukuru aragenda asanga Yesu ageze kuri Yesu biravuga ngo nuko aramubaza ngo mwigisha nashyiriye umwana wanjye abigishwa ngo bamukize ntabwo babashe kumukiza none nawe niba ubibasha Yesu naramubaza ngo uravuze ngo niba mbibasha Yesu arangije ngo atigisa aramusengera ategeka dayimoni amaze gutegeka dayimoni yari muri uwo mwana biravuga ngo uwo mwana aratigita dayimoni mutigitiramo imutigitemo yikubita hasi amaze kwikubita hasi mwabira urufuro rwinshi hari abantu rero babi umva hari abantu bafashe ubuzima bwawe imana igiye kubabirisha urufuro kugira ngo bakurekure hari abantu bafashe konti yawe imana igiye kubabirisha urufuro bakurekure hari uwafashe mariage yawe mare uwo nguwo imana igiye kumubirisha urufuro akurekure biravuze ngo nuko Yesu amaze gutegisa dayimoni amaze gukubita dayimoni itegitira mu mwana arangije Yesu aramubaza ngo ariko ubundi umwana wawe yafashwe ryari aha ndagira ngo mbaze ngo umuntu karande yamufashe ryari inyatsi yamufashe ryari kutubaka inzu byamufashe ryari mariage yapfuye ryari kutabyara byamufashe ryari sida yamufashe ryari kanseri yagufashe ryari diabete yagufashe ryari buri kintu cyose cyananije ubuzima bwawe cyagufashe ryari biravuga ngo nuko Yesu aramubaza ngo ariko ubundi wafashwe ryari wafashwe ryari hari ibintu rero bifata umuntu byamara kugufata ugasanga byakwizingeho rimwe na rimwe bamwe babaryamye barabarwara n'inzoka ugasanga bene uwo nguwo ararara yabona inzoka akirukanga akayihunga bamwe usanga bavuye no ku bitanda bikubise hasi kubera ko babonye inzoka barahunga barirukanka abandi nabo usanga imbwa ziza kubarya imbwa bisobanura iki imbwa isobanura umwuka w'ubusambanyi irari ry'ubusambanyi bene abo nubona imbwa ihunahuna iza kugufata ukabona ikibwa kirari menya ngo umwuka w'ubusambanyi waje nubona imbwa yagufashe ikagushora menya ngo ubusambanyi tiyari bwinjiye bene iyo dayimoni rero
Yesu yaravuze ngo bene uwo mudayimoni nta kindi kimukuraho usibye kwiyiriza ubusa no gusenga Imana. Ndashaka gutangariza umuntu ari we wese, kwiyiriza ubusa ntabwo ari gutangaza ngo ngiye kwiyiriza ubusa, ndi mu masengesho kwiyiriza ubusa, ndi mubi, oya. Yesu yaravuze ngo nujya mu masengesho, kwanza duhere kuri Yesaya. Yesaya yaravuze ngo nujya mu masengesho yo kwiyiriza ubusa, ukarabe uce use neza, nurangiza wisige utuvuta, hanyuma wambare neza, numara kwambara neza, hanyuma ufate ujye ahantu wiherere mu cyumba cyawe ukinge. Ikindi cya kabiri gikurikira, ibyo wari kurya byose, amafaranga wari guspendinga yose, fata abacene ujye abahereze bayarye. Ibyo wari kurya byose mu rugo rwawe, niba mwiyirije ubusa muri babiri batatu, ibyo byose mwari kurya bifata ubihereze umukene muturanye. Bibiliya Yesu aje nawe arabisobanura neza, aravuga ngo niwiyiriza ubusa, fata ibyo wari kurya ubiha abakene. Rero ndashaka gutangaza ijambo rivuga ngo dayimoni yagufashe ryari. Hari abantu bagiye bafatwa na dayimoni w'ubukene, hari abandi bagiye bafatwa na dayimoni wo guhezayo, abandi bafashwe na dayimoni wo kutubaka inzu, abandi bafashwe na dayimoni wo gusenya. Brevodi nanjye hari dayimoni wari waramfashe, kandi ya divorce, dayimoni wa divorce bura nanjye yari yangendeye, ariko maze kubimenya neza no kubishyikira neza, ubu ntibizongera kuba amahirwe nagaruka, ntibizongera kubaho, kuko buri kintu cyose kiba gifite igisobanuro cyacyo. Ndashaka gutangariza umuntu wari wese rero, icyagufashe cyose kigiye kukurekura mu izina rya Yesu. Umwana w'umuhungu iyo dusomye Luka 7:11 biravuga ngo hari umudamu, uyu mudamu yari afite umwana umwe wenyine yari ikinege, hanyuma ngo aza gupfa. Biravuga ngo amaze gupfa, umudamu aratabaza, abantu barahurura baratabara, ariko mu batabaye bose ntabwo bose barabanyembabazi. Harimo ibigabo byazaga gukomanga bishaka gusambanya umugore, umwana w'umuhungu akabibera ibamba, akavuga ati ariko mwabaginga mwe, mwabadayimoni mwe murajya he, mwabasivile mwe murajya he, bakumva umwana w'umuhungu arimo bagatinya bakirukanga bakagenda. Hari n'abandi bari banejejwe n'uyu mudamu, bari banejejwe n'uyu mwana w'umuhungu buryo abayeho neza. Hari abantu akazi kabo ni ubugambanyi gusa, akazi kabo ni ukwica. Buriya kwica ntabwo ari uburozi batamika, n'amagambo mabi nayo ni uburozi. Waruzi ko ari uburozi evo, amagambo mabi ni uburozi. Iyo umuntu iteka, hari abantu iteka babayeho bashaka kwisiga amavuta y'ubwiza, ariko mu mitima yabo rusiribana. Biravuga ngo iki ngo mubabona bambaye basa n'intama 12 ariko ku mitima y'abasa n'ibituro by'ingwe. Rero ndagira ngo buri muntu wese aka kanya wowe unyitegereza, wowe wari uri mu mahanga ya kure, wowe uri mu gihugu cy'u Rwanda, wambare icyitwa umwambaro w'intama. Reka kwambara umwambaro w'ihehe, reka kwambara umwambaro w'ibituro by'ingwe. Yesu aravuga ngo mubabona bambaye nk'intama ngo ariko ku mitima yabo ni nk'ibituro by'ingwe. Hari umuntu ushobora kuza akavuga utugambo twiza, agasheshenga akavuga utugambo twiza, yewe ukanamukunda, yewe ukabona ko ari mwiza, yewe n'amagambo. Hari abantu bagira izo mpano zo gusheshenga, amagambo yo gusheshenga agatura muri bo, ariko imitima yabo iba kure. Yesu yaravuze ngo mwandyarya mwe, ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imba kure, bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Ivo duwabyumvise Mateo 15:8, ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imba kure, basengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Ntabwo ari amategeko yavuye ku Mana, ntabwo ari ijambo ry'Imana, ntabwo ari umwuka w'Imana, ahubwo ni ugushaka ibyasheshenga, amagambo yo gusheshenga. Imana itubabara amagambo yo gusheshenga. Iyo usomye Mateo 15:8 niho hari ayo magambo. Iyo ugeze Mateo 15:13 haravuga ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa, igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa. Tubona ibiti byinshi, hari ibiti by'inturusu, hari ibiti by'ibisave, hari za ribuyu zivamo n'imbaho zimwe na zimwe dukingisha n'amazu, hari ibiti bya gerevariya, hari ibiti bya kimeza, hari ibiti by'ibiterano, hari ibiti runaka biturukamo iby'amatunda turya, imbuto turya, nazo zera ku biti. Ariko bishatse kuvuga iki? Yesu aravuga ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa
aminwa yo gusheshenga iminwa y'amagambo meza ugasanga umuntu afite amagambo meza ugasanga mbese ukuntu ariyeza kitunganya imbere ye ariko imbere y'Imana wapi ni bituro byingwe gusa ifo do not serious kandi ubu iri jambo bishatse kuvuga iki yes aravuga ngo igiti cyose data mwijwa tateye kizarandurwa hari umuntu ushaka kuza mu buzima bwawe ukagendana nawe ugasangira nawe byana ngo ubukana ryamana nawe ariko igihe kikagera akaba atari igiti cyatewe n'Imana icyo giti rero iyi Yesu Kristo iyamaraso yesa manutse iyo umuka w'Imana manutse icyo giti kiraranduka igiti cyose datomwijwa tateye kizarandurwa ndagira ngo buri muntu wese arebe igiti giteye mu buzima bwiwe niba ari igiti giteye muri kontara y'akazi kawe reka Yesu kirandure niba ari igiti giteye mu rugo rwawe reka Imana kirandure niba ari igiti giteye mu kazi kawe Imana kirandure niba ari igiti giteye mu rushako rwawe reka Imana kirandure igiti cyose datomwijwa tateye kizarandurwa umva rero Matayo 12 umurongo wa 12 umurongo wa 35 haravuga ngo umuntu mwiza atanga ibyiza ariko mu butunzi bwe bwiza umuntu mwiza aravuga yo Evodi yo Pastor Claude yo kameramani ahora kwifuriza ibyiza gusa ntajya kwifuriza ibibi gusa ahubwo uwo muntu mwiza aza mu buzima bwawe igihe utatekerezaga aza mu buzima bwawe igihe waruzi kugiye kurwa mu rwobo aza mu buzima bwawe igihe bavuga ngo birarangiye aza mu buzima bwawe wari ugiye kubura rukararuriye aza mu buzima bwawe wari wambaye busaka kwambika aza mu buzima bwawe aho bakubengiye akakubenguka aza mu buzima bwawe akubaka ibintu abandi bashenye umuntu mwiza atanga ibyiza ariko mu butunzi bwiza haravuga ngo icyakora umuntu mubi atanga ibibi abikwe mu butunzi bwe bubi umuntu mubiteka yifuza ibi kubandi umuntu mubiteka ntabwo yifuza ibyiza umuntu mubiteka yifuza iterambere ribi kubandi ntabwo yifuza iterambere ryiza kuri bagenzi be evodi nk'umugeni ufite ishimwe ntarashima mfite ishimwe reka mbibwira isi yose byumve mfite ishimwe mu mutima wanjye ntarashima muri iyi minsi ntabwo ari myinshi cyane yewe Imana yampaye umuntu umwe aza mu buzima bwanjye aza ku mutima wanjye aza mu bitekerezo byanjye Evodi ni uwo muntu usinze n'isura yo ku isi naba nkubeshye reba imodoka iri hanze aho oya wowe ahubwo kamera ugende unayikamere urumva yewe reka nkubwize ukuri banza wumve yewe oya kameramani agenda none se ndabeshya umuntu yambwiye ngo pastor ntabwo ndi mu Rwanda ako ni umugabo si umugore ni umugabo si umugore kandi ni umukirisitu arambwiye ntabwo ndi mu Rwanda arambwiye ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi ariko reka mbireke bivuge kugira ngo n'abantu babyumve yarambwiye arambwira nakurikiye ubuhamya bwawe ku Isimbi TV no ku Isezerano TV mu rushako wahuye narwo rutari rwiza ariko nange nkiri mu Rwanda nari umunyeshuri ariko nakira ubuhamya bwawe uburyo nari inkuzi ngusobanukiwe agahinda karanyica mfite imodoka imeze gutya na gutya uzagenda ubwira umuntu n'uyu namuhaye contact zawe nawe warakwihamagarira evo reka tubireke igihe ntabwo ari iki kuko sinabimenya yarambwiye ngo mbe nigenderamo urumva iyo muravuze ngo gende ube wigenderamo icyatumye abivuga ijoro no kuzavuga ngo gende uhinduranye karite joni n'umuhanda ariko ni imodoka nziza ntabwo ari mbi ni nziza pe oya ni nziza icyo nakuvuga ni iki rero umuntu mwiza atanga ibyiza ariko mu butunzi bwe bwiza kandi rero karone umbwire buriya mu ntambara niho haturuka buriya hatabaye intambara nta n'amahoro ahaboneka ahaturutse intambara jyubanya ngo iteka azavamo n'amahoro nta ntambara igenda ubusa idasize amahoro iyo yamara imyaka itatu yamara itanu yamara icumi yamara iki ariko ibirimo intambara byose bisiga hari amahoro abonetse
Igihe ndumugabo guhamya ibintu. Pastor, ndashaka aho hantu aduha ubuhamya. Ntabwo igihe kiragera. Ndi mu ijambo rivuga ngo ubukene bwagufashe ryari, karande zagufashe ryari, igifungo cyagufashe ryari, ibintu byose bitagenda byagufashe ryari. Yesu aravuga ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa, ariko igiti cyose gitewe na data wo mu ijuru kizakomera, kizabaho iteka. Ndashaka gutangariza buri muntu wese ngo Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi wa none ni ko ari. Abanzi nubwo ari benshi, abanzi bari mu boso, ariko abakunzi bari iburyo. Hari inshuti zo mu ibanga. Hari inshuti yitwaga Nikodemu. Bajyanye Yesu kumubamba, bamwikoreza umusaraba atawushoboye, ariko byari ngombwa wikorere. Biramugora, biramunanira, agenda agwana umusaraba, agwana umusaraba. Hari abantu barimo baragwana umusaraba, ariko haza gutunguka umugabo witwa Nikodemo, aravuga ati jyewe mfite agahinda ko mu mutima, jyewe ndashaka gufasha umugabo. Uyu mugabo muzi nta cyaha yakoze, uyu mugabo twigisha ubutumwa bwiza, uyu mugabo yadukirije abana, umugabo yazuye Lazaro, uyu mugabo yazuye abantu bakwenshi, yazuye umukobwa wa Yayiro, yazuye umwana w'umupfakazi, yari ikinege, yakoze ibitangaza, yirukanye dayimoni, yakijije abantu benshi. Muzi nta cyaha yakoze. Uwitwa Nikodemo aratunguka, aravuga ati jyewe munyemerereye ntwaze Yesu umusaraba, kuko jyewe ndumva ashaka kumutwaza umusaraba. Baramubwira bati urashaka tugutere ibisongo? Aravuga ati muntere ibisongo, ariko kuba umwami wanjye jyewe ndamutwaza umusaraba. Nimushaka mubigenze mute? Kuba umwami wanjye jyewe ndamutwaza umusaraba. Evodi hari umuntu niyo bavuga ngo basanze uryamanye n'ugusambana, hari umuntu uvuga ngo jyewe sinava kuri Evodi. Hari Nikodemu udashobora kugusiga, hari Nikodemu utakureka, hari Nikodemu wakunambaho. Waba uri mu bibazo akakubaho, waba uri mu byiza akakubaho, akavuga ngo nzabana nawe, nzagumana nawe, nzakunambaho. Hari ijambo rimwe gusa nakumvanye mu magambo icumi tuvuga, hari ijambo rimwe rifasha umuntu. Hari inshuti zo mu ibanga, inshuti za rwihishwa. Izo ntizimenywa na Evodi, ntabwo zimenywa na Rufosi, ntizimenywa na kameramani, ntizimenywa na kanaka. Hari inshuti yo mu ibanga. Iyo nshuti yo mu ibanga ni inshuti utapfa kumenya. Iyo nshuti za mu gihe bikomeye, iyo nshuti za mu gihe bakwirukanye mu nzu, iyo nshuti za mu gihe wambaye ubusa, iyo nshuti za mu gihe wabuze uko ubigenza. Imana ifite uko ubigenza, ifite uko ibigenza. Abantu babura uko bagenza, ariko Imana ntibura uko igenza. Inshuti yo mu ibanga iza byakomeye. Mituweli do sante yabuze, abana babuze uko bajya kwivuza, abana babuze sikorufizi. Hari inshuti yo mu ibanga Imana igiye kuzana. Iyo nshuti niyo ngusabira. Inshuti yo mu ibanga ishobora kuguhamagara Evodi ikakubwira ngo ndaha ntanaha. Kuva nabona Isezerano TV kandi ubu ndibona nahanura utanakina. Kuva nabona Isezerano TV nakurikiye ibiganiro byawe, naragukurikiranye Evodi, ndashaka kuba inshuti nawe. Uwo muntu akaba inshuti yo mu ibanga. Akaba yanakubwiye ati Evodi sinshaka kubona ifoto yanjye, ariko jyeweho ndashaka kuba inshuti nawe. Umunsi nugera ifoto yanjye uzayibona. Akaba inshuti yo mu ibanga. Hari inshuti yo mu ibanga. Iyo yo mu ibanga nanjye narayibonye, nayibonye. Ineza ye narayibonye ababisha bangose. Ineza ya Yesu narayibonye ababisha bangose. Ineza ya Yesu narayibonye. Inshuti yo mu ibanga itamenywa n'abantu baribo bose. Iyo yitwa Nikodemu. Nikodemu yatwaje Yesu umusaraba, abandi bamuteraga ibisongo by'amacumu, bamukubitaga amahwa, bamukubita imisumari, amaraso avirirana ataka ngo ya agera n'ahavuga ngo eri ramasaba kitani. Mana yanjye ni iki kikundekesheje? Iyo bigeze aho yashutira manuka, iyo bigeze aho yashutira goboka, iyo bigeze aho inshuti yo mu ibanga utazi utatekerezaga iyo ngiye kugira umumaro. Hari inshuti y'akamaro rero igiye kuza ku buzima bwawe. Wowe unyitegereza uri mu Rwanda, uri muri Amerika, uri muri Canada, uri muri Australia, uri muri Europe, aho waba uri hose ku isi, uri muri Afurika, muri South Africa, hari inshuti yo mu ibanga.
Imana ikuzaniye itandukanye na yandyarya wa uri yari ndyarya wa uri yarakubeshaga wa uri ntacyo yarari cyo ariko hari ishuti yo mibanga Imana izanye ku buzima bwawe wafashwe ryari ibibazo byagufashe ryari karandeza gufashe ryari ubukene bwa kwinjira ryari izo ndwara zaje ryari wafashwe ryari oho kukire Yesu ahageze harabwa ati byo binuka n'ibyo shaka harabwa ati nigisha aranuka lazaranuka doramaze iminsi itatu no musi wa kane haranuka lazaro ibyo binuka n'ibyo Yesu aje kugira ngo ahumuze ibinuka Yesu abitera parufe ibyahumuraga bikanuka ndaye ngo rero Yesu akuzana ibihumura neza ibyo bihumura neza nibyo abagore bafashe mu gitondo kwa mbere w'iminsi irindwi biravuga ngo bafata ibihumura neza Maria na Magdalena bamanuka kumva ya Yesu bajyana ibihumura neza ndakwifuriza ibihumura neza kuri uyu munsi wa none uri kwisezerano TV ibihumura neza reka bigere ku buzima bwawe ibihumura neza bigara umugabo wawe ibihumura neza bigara umugore wawe ibihumura neza reka gera mu kazi ibihumura neza biye mu rugo rwawe bitembe gusa ho nabonye amahoro mu mutima wanje data hari indi bivuga ngo nabonye amahoro mu mutima wanje rero ndakwifuriza inzu nziza itava hari umurimbyi yitwa Habimana Ferweri n'umudivantiste yaririmbye ngo inzu itava iyo umuntu yabaye mu nzipfa ararahagaze iyo imvura iguye ari saa munani z'ijoro abana barahagarara umugabo n'umugore bagahagarara ibintu byose bikava inzu yose ikava iyo uba mu nzipfa ni nk'umuntu ugira agakiza kadashinga katabyina bene uwo ngo akavangitiranya akavuga iby'Imana itamubwiye huza n'ijambo rivuga ngo wafashwe ryari rirakubaza ngo wafashwe ryari numara kubenga igihe wafatiwe upfukame usenge Imana uvuge ngo Imana afashwe igihe iki n'iki Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi wa none ni kwakire Yesu abaza umugabo aramubaza ngo ari kubunda umwana wawe yafashwe ryari arangije amusubiza ngo yafashwe akivuka kuva yavuka yafashwe n'igicura kivuka kuva kivuka mu muryango wanyu mu karere muri komine hahandi mu kituragi iyo ngiyo niko wafashwe bagutongereye imitsima ya rukacara bakubandishijwe munsi y'igiti cy'umurizi bagutongera amazina yawe baravuga ngo amarwa azasohokura nyagakuruza nkweretse abana banjye ayo magambo yaragukurikiranye ariko ndatangaza muri aka kanya ngo yafashwe ryari igihe wafatiwe ntabwo Yesu abyitayeho Yesu agusange Yesu akubohore abahora ubuzima bwawe ibyanukaga byose ibyo byanukaga nibyo bizanye Yesu abihindure parufe ibyo byanukaga Yesu aravuze ngo Lazaro zuka nawe byawe nibizuke ibyo ari byapfuye bizuke Imana igusubije agaciro watakaje hari agaciro waburiye mu baturage waburiye ahutuye waburiye mu rusengero waburiye ku mushumba waburiye ahutura mu kazi kumukoresha mu rushako muri fiancaye byose byaranze ariko Imana igaruye agaciro watakaje ubundi wafashwe byari numara kubimenya rero Imana ikumera umugisha yorekanye ite ngo episode Imana ikumera umugisha ariko icyonzi cyo nikimwe Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi wa none ni kwakire uyu munsi wa none bwo muri Mozambique kuri YouTube ihirya yejo barimo barasekurana abasirikare n'abapolisi b'u Rwanda basekura bafatanyije n'abaturage barimo barasekura mu isekuru bavuga ngo kwa kweri sisi hatujaona maskari kama nyinyi hatujaona majeshi kama nyinyi wa Rwanda nyinyi ni majeshi mazuri sana kweri ki bari anabigini gihe cyo gutabarwa iyi gihe cyageze cyo gutabarwa Imana itabara bayo mwere data mushi ahubwo suze n'abasirikare bari mu Mozambique n'abapolisi bose abari mu butumwa bw'akazi bose mwese n'abashuje mu izina rya Yesu amavuta yamanutse ngiye kubasengera mwese Imana ibarindira ho muri mu izina rya Yesu ubundi wafashwe byaje Mana ndagushimye mu izina rya Yesu. Uri mwiza urero cyane kubera imaso bagutegereje. Namenye neza yuko nta kwiringiye ukorwa n'isoni. Waravuze ngo nturigera uba umwana w'umukiranutsi asabiriza yicwa n'inzara cyangwa urubyaro rusabiriza kandi ndazi neza yuko uri Imana ikiza hari abarwaye kanseri bakeneye gukira kanseri hari abatakaje urushako bakeneye urushako hari amahirwe ya kabiri aya mbere yaratakaye ariko akeneye ya kabiri aya mahirwe ya kabiri ndayahamagaye aya mahirwe ya kabiri reka manuke aya mahirwe ya kabiri ibintu byafashe abantu indwara zarabafashe karande zirabafata ubukene burabafata amadeni arabafata ariko mpamagaye kugira neza kwawe hari umuntu umwe wari ugiye kwiyahura ntabwo aciyahuye wari wimanitse umugozi ntabwo aciwimanitse
kwera yuko uri Imana ishoboye byose, uri Imana yica kandi gakiza, uri Imana ibeshaho, ongera ugaruke kuri uyu muntu ubundi bushyashya. Hari uwatekezaga ngo urushako birananiye, uyu nguyu yafashwe n'iby'urushako, tariki by'urushako byamufatiyeho bitangira kwanga bizurungutana, ntabwo akibyibuka, ariko ijambo ryavuze ngo wafashwe ryari. Mana ndagushimye kutwibukije twafatiwe n'ibigeragezo. Buri muntu wese umukize kandi umugire neza. Isezerano TV ndisabye umugisha. N'umuntu wese ugiye gukurikiranira ijambo ntari yumve gusa, ntirice mu gutwi ngo arihemuke mukundi, ahubwo ari bimpamba n'urwego rizamugeza mu ijuru. Rimurengere nange riyindengere. Gye urivuga ndi umwana w'umuntu. Mwami Imana nawe mbwira n'abana b'abantu ubuntu. Ubagire neza, ubakomeze muri byose. Mbasaba umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Pasta Claude niyo nzima. Imana ifite piyesi, hari piyesi y'Imana. Iyo piyesi rero niyo nkwifurije. Iyo piyesi reka igere mu rugo rwawe. Iyo piyesi igere mu ndi byara. Iyo piyesi igukiza ibibyimba. Iyo piyesi ikwishyura amadeni. Iyo piyesi ikwishyura inzu. Iyo piyesi ikore buri kimwe cyose. Piyesi barayishaka. Piyesi bajya kuyigura hiri. Piyesi bayisanga mu iduka. Ntabwo piyesi isanga umuntu ahari. Oya, piyesi bayisanga ahiri. Pasta Claude, Imana ifite piyesi. Telefone ni 0751515997. 0751515997. Dufite na channel ya YouTube yitwa Umusamariya Mwiza TV. Udukene niho wadusanga. Kora hirya aho ngaho, ukore subscribe aho watukura, ukanda kazogera hejuru, hanyuma ukore na like, hanyuma ukore stamp, urabugonze stamp, twikomereze mu Musamariya Mwiza TV. Imana ibahe umugisha rero. Turasaba Evodi, turamushimira kwa dupiningira, nawe tugeze turabimushimira. Imana imuhe umugisha, kuko iyo uzamuye amaboko ya mugenzi wawe, nawe bukimana iguha bakuzamura, kandi neza y'umuntu nimutera gukundwa. Imana ibahe umugisha. Shalom shalom. Hanyuma mwese mukore subscribe ku Isezerano TV, ku Musamariya Mwiza TV. Dukomeze mu rugendo rw'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Waba uri muri Amerika, nzi neza yuko Imana ya Isiraheli ikomeza kubana buri muntu wari wese. Imana y'u Rwanda, Imana ya Israheli, mwese abari muri Amerika, mwese muhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Mwere data mushi, ahubwo suze n'abasirikare bari mu Mozambique n'abapolisi bose, abari mu butumwa bw'akazi bose, mwese n'abashuje mu izina rya Yesu. Amavuta yamanutse, ngiye kubasengera mwese. Imana ibarindira aho muri.